Wigeze uhura n'indaya? Indaya rimwe kabiri mu cyumweru tayari. Mukabonana? Nawe uri umusore cyangwa uri umugabo. Hari indaya igihumbi, kuzamuka ibihumbi icumi, hari niza mu ijipe yayo ukayikubita ibihumbi ijana, ibintu nk'ibyo. Hari mirongo itatu, ibihumbi mirongo itatu ukabihonga. Cyo nkiberanze nifatiraga ya cumi na bitanu mu manyarwanda, ubwo urumva nyine na change mu madorari. Makumi na bitanu ko y'amanyarwanda. Ijoro se cyangwa imesi nk'iki? Oya, ni ijoro rimwe. Cyangwa mo kimwe ibihumbi nka mirongo itanu nabyo iyo nanezerwaga nungutse menshi tayari. Senkani warayatanze uvuga ati tayari. Senkani mirongo itatu narayatangaga yewe. Ariko ni ukuvuga ngo urumogi si rwiza. Urumogi ubundi nirwo ruvamo ikinya kwa muganga n'ibindi. Ni Imana yaruremye. Ubwo rero kwitera ikinya uri muzima si byiza. Nta rimwe wigeze witera ikinya? Nararunywe rwishi cyane. Rwishi. Moko wose nari inyazi. Urutukura. Byose icyatsi kibisi. Abahamoka angahe? Uruva Kongo. Abahamoka angahe? Ni amoko abiri. Hari urujya gusa na shokora n'urusa n'icyatsi. Uwabitekereje ute ko wakwishyiraho igishushanyo cy'inzoka ku kuboko? Oke, ni kera nibera za Nairobi ngo nguko nkiri umurasta, nkiri umusitari mbega. Ubuse rasta from Butare to Nairobi, gute from Nairobi to Butare, byaje gute? Visit, gutembera ubuzima, kureba ibihugu. Nari n'umucuruzi. Umuntu abonye ibishushanyo wishushanyijeho ikiraro cya ganja, niyo password ufite dollars, bivuze ngo byanze bikunze ufite ganja ariko ukeneye dollars. Njyewe niko nabyo. Nkeneye dollars. Nta wakwanga dollar. Dollar ni nziza ikora mu bihugu byinshi. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Rasta, mwina minsi mumeze neza ba Rasta? Okay. Nta kibazo bimbwiye rwose, imeze fresh. Mwina minsi ngo hari ukuntu ka kantu k'aba Rasta noneho bisa nkaho byagiye mu murongo neza ngo kore yuko kemerewe kuba kahingwa mu Rwanda. Ako kantu ni agaki? Njye ganja sinyibarizwamo, nzi ko iba ariko sinyinywa. Ariko ba Rasta barazikoresha. Uyu mu Rasta wese burananywa ganja. Oya. Na murasita utanywa ganja? Oya, barakubeshya. Rasta ni urukundo n'amahoro. Peace and love. Rasta utanywa ganja kwa mufata nk'u Babiloni? Barakubeshya. Ahubwo bandi barinywa itabi ni ukwica izina rya Rasta. Ubundi Rasta ntanywa inzoga, ntanywa itabi. Reka dutangire. Witwa nde? Nitwa Nditurende Jean Pierre. Jean Pierre. Izina rya Rasta. Nickname. Nitwa Myuka. Myuka. Anyo Myuka byaje gutereka ntagire kuri ka Myuka abwo nibindi turaza kubijyaho utumye bitangira amatseko. Myuka Jean Pierre. Kuri Myuka byaje gute? Hari indirimbo nari ifite n'ubuzira hari. Bitakundana ubwo ngubwo iyo iryo ritazi rano nari kuye. Myuka urumva icyo ari cyo? Ubana arabamarayika. Turi kumwe nawe. Ubu duhagaranye abamarayika? Imana iravuga ngo babiri na batatu bateraniye. Imana ibihari, ubu ngubu biri imbere yawe. Ubu uri kubareba se? Baraboneka. Iyo ufite amaso areba. Ubu uri kubabona? Njye mba mbabona. Usibye abamarayika, ubu ni bandi bandi duhagararanye? Bandi bandi? Umwuka w'Imana uri hano hagati yanjye nawe. Turi babiri. Njye nawe. Cyangwa n'abantu ba type ni muri batatu nanjye wa kane. Imana turi hagati. Myuka watubwiye turi uri Myuka wararirimbye, akazi kawe ni ukuririmba, akazi kawe ni akahe? Yewe ibintu byose akazi kose ndagakora kose, iyo mbonye ubwede ndabukora, guhinga ndahinga, buri kimwe cyose ndagikora, akazi mbonye ndagakora. Uragakora? No kwiba wabikora? Oya, kwiba ntago ari akazi. Impamvu
impamvu kwiba atari akazi abarasta tuhamanye kugenera n'Imana kuko rasta ni ibintu bibiri peace and love urukundo n'amahoro iyo ufite urukundo rero sinakuyosa koshi ufite urukundo sinakwino telefone ufite ntabwo byashoboka amahame ya rasta urayemera rasta never die ntajya pfa rasta farianism abarasta bahora bakora ibintu byiza Rasta kwa bashinja kunywa ganja okay ganja abayinywa sinabacira ubanza Imana izabafashe bayireke ariko je sinkunda urumogi sibyo ko ganja tuvuga ikinyarwanda tuvuga ikinyarwanda uko ni byiza duvuga ururimi rw'iwacu iyo giyeyo ndenze umupaka no shaka kuvuga urundi rurimi ariko no kuvuga ngo urumogi si rwiza urumogi ubundi rwo ruvamo ikinya kwa muganga n'ibindi ni Imana rurimi ubwo rero kwitera ikinya uri muzima si byiza Narebwe wigeze witera ikinya? Nararunywe rwishi cyane. Rwishi. Umoko wose nari nyazi. Urutukura. Byose, icyatsi kibisi. Abahamoka angahe? Uruva Kongo. Abahamoka angahe? Ni amoko abiri. Hari urujya gusa na shokora. Rusa n'icyatsi. Urukaze ni uruhe muri izi? Uriya shokora iva muri Kongo. Ya indi kamyo itambukaho. Iburi imwe ntibe yanapfa kumeneka urugo ngo rugo nirwo niryo kinya cya danje nicyo njye witeraga cyane nyuka nabonye akantu ku mubiri wawe uraza kunsobanurira ako kamenyetso nakahe akahe aka ako kare kwitsama akangaka aka nitwishi nitwishi kiniki babi cyaganje ini es dara ka ini kimenyesi $10 kanyuma hari nizindi nyishye ku maboko gutyo inzoka ibintu nk'ibyo icyo nakundaga nakishyiragaho no mu mutwe wabonye no mu mutwe icyo kireho mu mutwe ni bwoko cyo ntago wakimenya icyo niyo password yanjye ntiwayimenye ubwo niki gishushanyijeho ni imibare no mwaka bibazo nahuye nabyo Hariho umwaka wakangahwe ntago ndi kureba neza. Ubwo nyine nimba utazi ureba neza ugomba kurya imboga nyinshi. Hanyuma ku kuboko nabonaho ikintu kimeze nk'inzoka. Inzoka. Inzoka kubera iki? Njye nkunda inzoka cyane. Wigeze irya se? Oya sine, ubwo si ikintu ukunda wakica. Njye nkunda ibiremwa Imana yaremye. Niko murasta babo. Wabitekereje ute ko wakwishyiraho igishushanyo cy'inzoka kuko ni kera niberaza Nairobi ngo nguko nyiri umustari mbega ubu se nturiwe ubu ngubu ndimo hagati no hagati ndashaka kuvanga ngo usubire inyuma kugira ngo simbe hare kuko iyo umugabo ashaka gutera intambwe ndende arabanza agasubira inyuma kugira simbe rwa rukiramende Rasta from Butare to Nairobi. Gute from Nairobi to Butare. Byaje gute? Visit. Gutembera ubuzima kureba ibihugu. Nari n'umucuruzi. Uyu munsi rero kubera icyo uhinga waracuruzaga ibintu bihari uri Rasta uyu munsi rero. Uzagenda ureba icyapa cyateye. Handitseho ngo akazi kose. Akazi kose rero muri Rasta ntiyiganda. Umbwiye ngo ni nkubure hano nahita makubura. Kuko cyankure bo bino byatsi ko bigende. Uvuze ngo niyo musura cyashuruze. Okay. Haro ni giye ndanga nk'ibibanza bintu nk'ibyo. Ikintu cyose ndagikora. Havuyemo icya. Icya uracyumva? Havuyemo ikimana yanga. Ibindi byose ndembeye kubikora. Umuntu abonye ibishushanyo wishushanyijeho ikibabi cya ganja niyo password ufite dollars ivuze ngo byanze bikunze ufite ganja ariko ukeneye dollars njye niko nabyo nkeneye dollars nta wakwanga dollar dollar ni nziza ikora mu bihugu byinshi muri iruta pound nubwo pound iri hejuru ariko no kuvuga ngo dollar ikora mu bihugu byose n'express nka MTN hanyuma izo dollars nyine ndagira ngo umbwire atari kumwangurira ahinga ugira gute byanze bikunze ya rasta still rasta ziva
zivahe sinyo ni imiti imiti ndagenda nkayigura nawe nazi gukira sambwire nzi gukira ndabona ufite kuboho kunini so nazambera sakubera cyane ariko bitewe n'iki nimba uzikunda ubushaka ubukunda ukunda igitoki giga kunda gahunga biterwa n'icyo ukunda wacushanyaho dodo dodo n'umuzi wawe byose nkazamura rasta life ya Kenya bimeze bitinda njyambwire wambwiye ko wagiye Kenya waracuruje life ya Kenya byarimeze bitubone n'iki cyatubye ujya Kenya niho kavukire cyangwa ndi umunyarwanda ariko no kubanga Kenya nagiye ku mpamvu y'akazi nacuruzaga biriya byuma bita scrap scrap razizi aya ntabwo nziza biriya byuma by'amadeshe ya ndabyibutse nibyo nakoragamo cumbi ijyana Kenya tukava mbona banzaga Kampala hariya aho bita Jinja Rugazi mbo bwo nguwo bw'isoko ryaba ryongere nkakomeza transit Nairobi nuko byabaga bimeze wakoreye nko mu bihugu bingahe nibyishye havuye mu Burundi uko Burundi ndabona hano ni hafi nakoreye Tanzania Dodoma Kigoma nkorera Kampala bahari ya Jinja nkava Jinja nkaza rimwe na rimwe nkaba hari Kampala neza kuwino mu isoko ku Karitusi akomeza Nairobi nabayo nayivasha nabayo iyo life yose ndibyanze bikunze kwari uguhiga ni uguhiga uyu munsi rasta kubera icyo ari ahangaha Musanze umurasta ntije nibyo nakubwiye aho Imana ikujyanye bya ukirinda gukora kora kugira nabi ndi iruhande rw'uriya mukecuru nkamufasha abanyafite ubuzima butari bwiza mukanya urambona ibutari hariya kuri Sarusi njyamanyura ngarukire kuri museum nitembere hano ngire ngaruke hano Imana iguhaye reka kuko ati kora iki ngiki ukora icyo bega nta mupako ari kuri Rasta ubuzima bwa Rasta bujyanye na no mu rugo ariko bujyanye no kureba uburyo kiyigenza muri cya gikorwa ngirana bihagaze bite ubuzima bwa Rasta kuba afite umugore bimeze bite kuba afite umugore okay abarasta barakunda sibyo ariko mu gukunda ntiturengera ngo dushurashure kwa kundirwa mu bagore kubona afite umugore arananira ndamwihorera tutandukana neza tudatonganye nta n'ubukigo twagiyemo abuniberaho ngaho ariko nzongera ashaka undi mugore wigeze uhora n'indaya ndaya twa mu gutembera kwanjye uko nabaga mu maroji rimwe kabiri mu cyumweru tayaje mukabonana akazi kakagenda neza kuri rasta ukurikije ndu buzima wabayemo no guhura nabo bantu narenkubajije b'indaya cyangwa se bicuruza indaya yagatanze umusoro cyangwa indaya okay igomba gutanga umusoro kuko nari amashyirahamwe abafasha no kuvuga ngo iyo ufasha abantu hari aho bigera nabo kugira ngo utange wa musoro ufashe abandi cyangwa n'abana b'umuhanda ibintu nk'ibyo kureba kugira ngo ndaye ibe yemewe gusora yemererwe gusora yakagombye kubi ari uko ikorera amafaranga angahe angahe okay bundi rero nawe uri umusore cyangwa uri umugabo hari ndaye igihumbi ubwo ni urugero mu cyaro nk'ano kuzamuka ibihumbi icumi hari niza mu jipe yayo ukayikubita ibihumbi ijana piterwa ibintu nk'ibyo hari mirongo itatu ibihumbi mirongo itatu ukabihonga njye nkiberanze n'ibifatiraga ya cumi na bitanu cyangwa mu manyarwanda ubwo urumva nyine ni change mu madorari makumyabiri na bitanu ko y'amanyarwanda ijoro se cyangwa iminsi nk'iki oya ni ijoro rimwe kenzi miri cyangwa mo kimwe ibihumbi nka mirongo itanu nabyo iyo nanezerwaga nungutse menshi tayari senkari barayatanze uvuga ati senkari ni mirongo itatu narayatangaga yewe
ubuzima bwa rasta muri no minsi bahagaze butera noneho dusa nkabekeza ku musozo ariko nanone by'umwariko turagaruka ku bijyanye na rasta sibyo nubwo yenda banze kumbwira password ubuzima bwa rasta okay njya ngirana communication n'abantu gutyo baba rasta twebwe ubuzima bwose turiyoroshya ntago twirukanga tugendaho isi igeze tugenana n'igihugu n'isi nuko giye nicyo nakubwira this was the last niki wumva watubwira kabisa kugira ngo dutarukane ugeze kutubwira ati uzi no kugira sa maganja planta hari ukuntu ako kantu rakaze okay ntindirimbo iki ndirimbo abantu babi najyaga mbarimbaho I tell you Babylonis ako Babylonis ndo muntu meze ati I tell you Babylonis ndirimbo nari nzifite kera 2007 rasta nangiye gutandukana nahe nakwajije aka kantu ugeze uhura na Slay Queen ni bisanzwe kuko nta buzima ntanyuzemo ariko ubu naratuje ndatuza njya hasi nakubwiye ngo iyo umuntu ashaka gusimba arabanza agasubira inyuma buriya uriya mugabo yicaye hasi kugira ngo aruhure ubwonko amaguru burara nabihaguruka arahagurukana imbaraga nyinshi cyane Slay Queen ngo na boss ready urabyemera okay ubu ngubu ibyo ngibyo ntago nibyemera cyane ubu ndimo ndageza n'iterambere ryiyoroheje cyane ama nkashaka kugira ngo nimbona mu siposo nisubire mu studio bas ahendere mu bageze akora se yasohotse ndazifite zari zihari nyinshi zimwe baraziforomasi hanze aho nabaga mashine bakayimura ariko ndazifite uze gusiga nimero yawe nzazikoherereza asante sana rasta gushyira kuri YouTube urazibona okay namwe murakoze cyane thanks Deep Secret TV, Mabanga y'urugo n'imyidagaduro.